Kristo Yesu akuzwe, ndabanza gushimira Imana ko turiho. Kuva uyu munsi ni muzima, suka ndi ntungane, ahubwo mfitiye umugambi. Nawe mugenga wanjye Yesu, wandindiye ubuzima, nzagusingiza. Icyo ngiye kuvuga ndabishyira mu bice bibiri, ni inyunganizi. Icya mbere ndagira nti, wowe uri hano uyu munsi wagize amahirwe, ukwiye gushimira Imana, kuko waba umuhutu waba umututsi, urupfu ntago rutoranya. Nitwa Leticia Agatesi, nsengera muri iyi fraternite, muri uyu muryango. Kuba uri muzima uyu munsi, waba umuhutu waba umututsi, ukwiye gushimira Imana ntacyo wakoze kugira ngo ube uriho uyu munsi. Ndagira nti, niki kigoranye kugira ngo wumve ya Mana yakuremye, noneho uhinduke? Nibura uri hano uyu munsi, uri umututsi, uri umuhutu, darekeraho. Ikindi cya kabiri ndagira nti, uko turi hano turi benshi, ndetse turahagarariwe n'inzego zose nazirebye zirahari. Ni ukubera iki tutava hano dufashe ingamba? Ni ukubera iki tutakwigabanyamo ibice? Nibura twebwe dukize tugafasha abandi, kuko tubwirwa ntitwumve cyangwa se turumva, kandi duhindutse kuko Nyagasani waturemye twamubwiwe, twaramubwiwe, turamuzi, ni umubyeyi umwe waturemye turi umwe. Ndumva rero narekeraho, tujyane iyo devoir gusa. Dushimire Imana, we mututsi uriho, we mututsi uriho, tukaba dufite igihugu cyiza, ibyo birahagije. Tugende twese uko turi hano dufite iyo devoir ko tugomba guhindura igihugu cyacu, nihereyeho wihereyeho tukazabigeza ku bandi, kandi ingamba tuzikoze. Hano hari abantu bazi ubwenge benshi. Murakoze. Nitwa Abahuje Inkindi Josephine, nkaba nanjye ndi umunyamuryango w'iyi fraternite, ndetse ndi mu bayibonye ivuka, ariko nkaba mba mu Burayi mu Bubiligi. Rero numvise ibiganiro twari turimo, cyane cyane ibyo Nyiricyubahiro Musenyeri avuze ati byerekeranye n'irondakoko, numva ncitse intege, kuko aho mba twebwe nyine niryo twiberamo gusa. Mba mu Bubiligi, noneho usanga harimo ibice twebwe, ugasanga hariho abantu bose bo bari kuri baba, uko byari bimeze mu 1992 1993 kuko nari hano ndabizi, ugasanga umuntu abantu kuba ibyo bavanye hano barabitereye bagenda bitereka hariya, nta kintu kivuriwe. Ngewe najyaga mvuga nti mu Rwanda ho bateye intambwe baranaturushije, ariko n'ubundi nibyo. Noneho ariko icyo nshaka kuvuga wenda si ibyo kubiga, ngewe navuga wenda proshe nshaka gutanga nka suggestion, navuga nti abantu ko batsimbare ku bwoko bwabo mwabaretse bakabuvuga bakanabuguma, aho kugira ngo tuvuge ngo nta bwoko buriho, ngo twese tubufate, ariko tumenye ko kuba siyeri y'ubwo bwoko twe kubukoresha two kumva ko hari ubwoko busumba ubundi, nk'uko ndaba n'abandi bagiye babivuga. Umuntu abe yishimiye uko yavutse, aho yavutse, uko ntawahisemo, uko Imana yamuremye, ahubwo tubikoreshe neza. Rero ubwo nyumva birarushanya ibyo bavuze nyine ndyirondakoka kubirwanya no kubyamagana, ariko noneho nkavuga nti inzego wa mugana inzego za leta ziri hano,
inzego za kiliziya zirahari abakristo turahari nge mumva icyo nanifuza nuko ibyo bintu havamo tabu kuko nyakore tabu kuko kugira ngo urwanye ikintu ugomba kukivuga ukacyaturage hari umuntu mukuru yageze kubitubwira ngo mbere muri za 59 nyirango cyangwa mbere yaho ko ayo mako wayavugaga nta kibazo kirimo bakavuga ati kwa kanaka kwa kanaka w'abatutsi ariko ngewe uko nakuze muri generation yacu ndumva twari dufite iyo tabu ngewe iyo tabu nayo sinzi n'abana mwari bigize ariko ababyeyi babaga bihishahisha batakubwira neza ukeka ukajya mu ishuri batabahutu n'abamama ariko urutoki ukava mu rugo ababyeyi bakubwira ati nibavuga ko ubwo yabazamo kuvuye nibavuga abahutu utera urutoki hejuru kandi ubwo banabeshya wowe bafite ibindi wenda batakubwiye ukazabyimenyera ku ruhande ibyo rero njyewe nibyo numva ari nk'igikomere njyewe nagize nkaba numva ko solution ni uko umuntu yavuga ngo ngiye ndi umuhutu umwana akabimenya akabibwirwa bikagaruka muri cya kindi cyerekeranye na education nacyo nakigarutseho n'ejo cyo kuvugisha ukuri mu kurera kuko turera duhisha tukagira histoire officielle tuvuga nk'uko batwigisha tuzamuko officielle uvuga ariko inyuma hari ibindi ibyo rero mwumva ari byo twareba noneho tukabishyira mu rwego rw'abakristo twebwe nk'abakristo ubukristo bw'ukuri kuko ukuri umukristo utari udafutavuze ukuri utabayeho umukuri ntabwo waba ari umukristo butuzuye usanga hariya mu burayi tujya tugira nk'utwo tuntu tugira habamo utuntu abantu bakunda nko gutirisha kugenda nko mu mabisi mu matren haba hari ibyuma bihari hariya ntuze amakarita ariko hakaba n'abandi batirisha abantu bakagira nimba tugeze kujya dukora nko mu myiherero nk'aya marakotire tukavuga tukabaza pazita ariko ubungubu icyaha cyo kugenda utaguze ikarita muri bisi n'icyaha buri muntu yajya kukicuza none ugasanga abantu bamwe batibuye bati icyo hari utagikora kuko nyine ari ibintu biba bisa naho ari kura ariko bashyize amatwi kuba tuti noneho niba dushaka kuba abakirisitu b'ukuri ntiduhere kuri ako icyo kitwa ko atari icyaha kuko niba aho ngaho uri iba nyine uba wiba leta ntabwo hari utabona ko ari icyaha kuko atiba undi muntu mu mufuka ariko uriba leta ngere nkavuga nti wenda nkurikije kontekste y'ahantu tuba ndumva iki kintu cyo kuvugisha ukuri nkumva aricyo nashyigikira kugira ngo abakristo b'abakristo b'ukuri kuko urebye ibi byose twagiye tugenda bituruna byongeye bikagaruka hahandi kuri icyo kintu cya tabu cyo kugenda tukirenzaho tukagenda tuvuga ibindi bitari byo nkavuga rero ntidufate umwanzuro twiyemezeho kuba kuko mu bukristo b'ukuri murakoze yanitwa dusabe kasirida nkaba nkora mu kigo cya rabe nkaba ndi muri paruwasi ya kiruhura hari ikintu ngo bana none ngo twiheho natwe umukora yanyinjira muri fraternite hashize imyaka itari mike nanayigiyemo ntanabishaka byanga hari kupe yabimfashijemo iri hano naniyise yonasi kuko yonasi yanze ubutumwa ariko imana iratigira mu mugezi hari icyo arashaka gusaba hari ikintu hari ahantu bajya badutumira umuryango remezo mu miryango yacu remezo hariho uburyo maze iminsi mbibona maze imyaka myinshi ntabwo abantu twese twitabiriye imiryango remezo kandi mu miryango remezo niho hakagombye kuvugirwa ibi byose biri hano nk'ibyo tuvanye hano twakagombye kugenda mu maparuwase yacu mu miryango yacu remezo igihe bayitabiriye igihe baduhamagaye nk'umuhuza w'umuryango remezo waduhamagaye twese tukayijyamo niba twese twakagombye kuyijyamo niho twashobora kuvugira ibi dukuye hano none rero hari umwanya cyane cyane abantu bizi twese dusanga nta mwanya tugira wo kwitabira imiryango remezo ese hakorwa iki kandi ndi kuva kera njye nabaye i Burundi navuyeho mu 2008 hari babwitaga ngo umubano w'ikristo
umuhanda wa Kristo ntababitabiraga wasangaga ari wabandi uducecuru turi hariya udusaza cyangwa se abantu batagira icyo bakora kandi mu muryango remezo ni umuryango ni kwa mu nzu twese tuba tuziranye none rero abantu twese turi hano ahubwo ni kimwe kibazo twigaho turebe nkuko twese turi hano yabatwitabiraga umuryango remezo tukagenda tukavugiramo ibi byose dukuye hano cyangwa ibindi abapadiri birirwa batwigisha aho ndi muri paruwasi Kiruhura usanga bashyizeho icyumweru cya gatatu ngo imiryango remezo yose ijye ihura byibura ubutumwa butambuke ariko benshi mu bo tubana muri rabe bapima ryari bapima ko imisi igiye gutangira saa tatu n'igice akaba ariho baza abo nabo twita abaterambere abantu bizi sibyo bapima wa mwanya cyangwa se bakajya gusengera he ibutare kuko ho umuryango remezo uwo munsi ntiwabaye kandi ubutumwa butangirwaho nyine rero muri kiliziya nifuzaga yuko twasubira hasubirwamo uburyo bareba uburyo bwo kugira ngo mu muryango remezo twese tujye tujyamo kugira ngo dukire twe tugomba kwitabira naho ibyo kibazo ziri nitwa Gerard Mvunabagabo mfite igitekerezo ariko kiri bujyane n'umusonga numva mfite utazigera utuma nsinzira nitutagera ku buvandimwe mu kuri Josephine arakoze cyane iyo uri hanze y'iki gihugu ubona uburyo amateka y'abanyarwanda mu bikomere byayo navuga agaragara aho yavugaga wenda ari mu Bubiligi ari mu Buholandi nshobora kugenda ukagera nibuka igihe kimwe twakoze iyo geza butumwa twagombaga kujya Dendermonde ni akarere bavuga bati aka karere icyo gihe ngerayo bavuga bati ni akarere katuyemo abahutu kandi nabo ntabwo ari abahutu bose ni ukuvuga abenshi bati ni abakiga icyo gihe turi mu rugendo rw'ibikomere barambwiraga bati rero kuko nabonaga abantu barimo babuhuka koko ariko bakavuga bati oya hariya ntuzibeshye ngo uhagere kuko ababibwiraga bakambwira bati haracyari na za barigeri ariko ukumva abahiyeri iri no mu mutwe ubikubwira kuko nawe ni igikomere ataragira ate atararekura ni ukuba hari reyalite hari icyo bavuze kuvuga hari abantu benshi bagifite amateka y'ibintu byababayeho ariko adashobora gutobora ngo avuge noneho icyo gihe ndababwira nti mureke niba twariyemeje kuba abakristu tukaba turi abahetsi b'inkuru nziza aho ngaho niho tugomba kujya cyakoze abifasha mu bamwe mu bavandimwe dusangiye umuhamagaro muri fraternite bakora iyo bwabaga ariko bakoraga iyo bwabaga nabo ni abandi bahutu n'ubundi murabyumva ngo tugiye mu karere k'abantu bumva ko bavuga ngo ni intagondwa ugiyeyo ni ukuba baracyari bimba indirimbo yubahiriza igihugu ya kera baracyazamura ibendera rya kera rya rindi niko bimeze niko ibintu bimeze uragenda ukakubitana n'ababyambaye warangiza ukumva urashishiye ariko warangiza uti Yezu niba ari wowe ngaho tegekatsi mbese ni ukugendera hejuru y'amazi kuko ntabwo uzi ko ibintu bigenda icyo gihe rero abavandimwe bamaze kugira wenda ubwo nabo bari baje kuko iyo uvuye mu Rwanda nanone mbabwire ugiye hariya ni ibintu bikomeye cyane barareba bagahita bagukiraho etiketi
guverinoma iramutumye azanywe no kudutwara azanywe no kutusimiza n'ibintu byinshi kugira ngo bagere ahantu bane umurumva bya bikomere ukuntu bimeze noneho bituma n'abagenda bagashaka nka kiliziya yabo bakayisengeraho aho iyo kiliziya mbabwira bagashaka abapadiri babo nabo bakomeretse kimwe nabo cyangwa kubarusha bakaba aribo bajya baza kubahera abana amasakramentu nibo babashyingira nibo nta wundi ndetse wagira aho ngaho nyine abantu bakakubwira bati ahantu ushobora kugera bakakubwira bati ese ntabwo wibeshye waje hano wabitekerejeho kandi uri mu kiliziya dore kubereka ko byari bikomere no muri kiliziya bigize gute birimo ariko nibaza niba biri aho gusa aho ngaho nuko byemera ariko se hano hano ho kugira ngo ntitukiri mu rugendo rumeze gutyo noneho icyo nashaka kubereka ni iki dukora ibishoboka byose ngo tugeyo turagenda tugezeyo ndabyibuka abantu umuntu wafashe ijambo bwa mbere yasaga n'utwereka n'uvuga ko useko muvuga ko tumeze dutya na gutya murabona hari icyo tubatwaye ndabyumva ariko nkareba nkibaza ibi bikomere mana yanjye bisa ubu yezu aje mu rwanda njya nibaza niba yezu aje mu rwanda yaba umuhutu se abaye umuhutu yakorera icyo abatutsi yakorera iki se wenda abandi bahutu yakorera iki se abatwa yakorera iki se abamutse kuri ayo moko ahuje inkuru nziza dutwaye hari ukuntu tuyitwarira mu bintu twamenyereye dore ni ukuvuga ko iyo ugeze ubutumwa kugeza uyu munsi tukirimo twambaye ibintu bidasanzwe ariko ntabwo turatirirwa kuko iyo ugeze ubutumwa ridasanzwe turayitiriye siko bimeze se kuri iyo natwe iyo utinyutse cyane abantu barakubwira nk'iyi foru hari abantu bambwiraga batari ko se barampamagaraga n'abari mu mahanga ariko mwumva n'igishyika batari ko se wowe urashaka kuvuga ibi bintu washyizeho ngo ubukirisitu ikibazo cy'ubukirisitu n'amoko urashaka kuvuga iki ko mu rwanda nk'uko batayavuga ese uko bizakugeza he rero kumva hari ihungabana n'impungenge nk'uko n'abandi bigeze kubivuga nka padiri gasana yabivuze zituma tutaragera ese n'icyari tuzagera mu kubohoka abantu bakaba bashobora kuganira mu kuri ese umwe mu padiri umwe yarambwiye atari ko ibyo bintu muba muvuga arambwira ngo ubu urumva ngewe yarambwiraga mwakoze ni byiza kwa padiri bavuga ati natwe turi muri sosiyete nyarwanda ikomeretse n'ibyo ati urumva ibyo bintu uba uvuga ngewe na naka dushobora ngewe na naka twaturaga igitambo cya misa akanywera nkanywera ku nkongoro yanywereyeho muri uyu muntu harimo isakaramentu ry'ubusaserdoti ngomba kubaha ariko ndanatekereza nkavuga ni ese ni ubuhe buryo aya mateka yagize ukuntu yakomeretse bishobora niba uzagufasha kuva aho hantu ndimo ndatekereza ku nzira yo gukiza umuntu umuntu wese w'umunyarwanda umwumva bari dushakire hamwe aho hantu haba ari wiyogeza butumwa dukora pastorali abapadiri batega amatwi abantu banyuranye ari igihe uhura n'umuntu hari umukecuru twahuye umugabo we yarapfuye muri gereza muri hari ibyo ntamenya cyane hari gereza y'abantu bafunzwe ari abanyapolitike mu ruhengeri murabyibuka sinzi muri 73 na gatatu murumve bamaze gufata ubutegetsi hari abantu bafunzwe harimo n'abantu bafunzwe noneho bakazi baza kugwa muri gereza baza kwicwa uwo mubyeyi turahura yararwaye umutwe udakira noneho turaganira noneho tuza kugera ahantu ariko ko hari igihe umutwe ufite ibintu ukomokaho bifitanye isano n'amateka yawe bimeze tuza kugera aho ngaho rero arambwira ati ubungubu umugabo wanjye yavuye muri gereza ni amahutu ariko nanone yazize abandi bahutu ntabwo
mutekereze ntabwo ushobora no kuvuga ngo ndabona ububabare bwanjye se hariya mu Rwanda hajya kuri mutubwira ubu buvandimwe hariya mu Rwanda ubwo mububabare bwacu bwo ujyashye ubwo ni urugero rumwe hari izindi nyinshi ariko ugasanga rimwe na rimwe umunyarwanda iyo ashaka ko ububabare bwe bwumvikana tuze tugomba kwiga n'impuhwe njyewe nshobora kwemera ko hari ububabare nagira ariko nkabanza ngafasha ubwawe bugakira ariko hano murabibona mu mateka yacu ariko ntabwo bigera ububabare bwose bukagira gute ukakora kurusirwe noneho ugasanga ikibazo kindi duhura nacyo ni abantu bavuga ngo ariko mwavuze ibi ntimwavuze aba mwageze kuraha ntimwageze hariya noneho ukareba ukavuga ariko ibyo ari byo byose Yesu ntabwo yigeze ajya kwamamaza inkuru nziza wenda ahereye kuvuga ko azaruhura abarushye n'abaremerewe cyangwa se akamenyesha abakene inkuru nziza ntabwo yari ananiwe kumenya ko igihe yavukaga bishe abana bose bavukiye rimwe nawe ku buryo yesu yaririrebaga akihure no muri generasiyo ye nta muntu banganaga kwejerudi yarishe abana kugeza ku myaka ibiri itatu niba ari ibiri yesu hari igihe nyinshi ngewe ikimfasha cyane muri ibi rugendo rw'ibikomere ni ukujya imbere ya yesu ngashengerera noneho mureba nk'umuntu nkamubwira ko buriya wabyifashe mute wajyaga wicara ukabona nta muntu wa muri generasiyo yawe ugira ukavuga ati ngewe nasize iki cyangwa se ukareba ahantu wavukiye bakwimye icumbi ariko waragize akaba ariho usubire ukavuga uti icyanzanye ni ukugenda kuzana inkuru nziza musenyeri reka ngaruka ku cyo yavuze ni gutya ibikomere by'abanyarwanda ibikomere byawe buri muntu wese uri hano afite ibikomere bye sibyo ariko ni gute ni iyihe ntera tuzagera ibikomere byacu bigakora iyo geza butuma bikaba inzira yo gukira kw'abandi ntibibe gusa ko ushaka kubikorera uruziga kugira ngo ubyumvishe abantu ariko ukanareba ukavuga uti yesu yigize umuntu muri aya mateka yanjye ni gute yaba umuhamya ndashimira abantu bose bagenda bagera kuri urwo rugendo bakaba abatangabuhamya bakagerageza guhamya ukuri hari umubyeyi afite umugabo we afungiye arusha bamukatiye burundu igihe namusuraga kubera ibikomere nawe afite ako yaragiye ajyana abana be ntabwo yigeze ababwiza ukuri yaricaye akajya ababwira ati uko mureba buriya iso arafunze kubera ko arengana mbese ibintu byinshi cyane by'amateka biraho inyuma abana barakura ariko urumva bari bakiri bato reka rero aho abana bakuriye ntabwo yigeze anababwira ko bafungiye jenoside noneho abana barashakashaka rero kuri interineti ntibajyaga gusura se aho bari baribagiwe no uretse kumva ko ariho ariko n'ishusho ye bari bari noneho barebye babona bajya kuri interineti nyine ko barareba ise ko nyine ashinzwa jenoside noneho uwo mwana abikwiza mu nshuti ze zose noneho reka bibakwiza avuze ngo ndamwihaka ndetse ushobora kubona arabyawe n'umuntu wakoze ibintu bimeze gutyo noneho nyine agiye kumva yumva abandi bana barimo babibaza ababyeyi kuko umwana yagize kirize urabyumva ese kuganira n'amateka hamwe n'abana n'imiryango muri sosiyete byo bizagerwaho gute mu kuri ko nacyo atari ikibazo cyoroshye kuko buri muntu wese avuga akurikije icyo ashaka kuvuga noneho birangiye urumva icyo gihe nsanga uwo mubyeyi ari muri ako kaga ariko umwana yari yaramwanze pe noneho yanze se ariko yanga na nyina aravuga ngo mama nawe kubera icyo utatubwije ukuri
kujitua sawa tukila kuku papa yari papa arenga na kujituma utazasura mungwanda kwa magwema kufungi chivijitu mungwanda nijao uziko araba nubakome nse nijeze kutangara na hindi mungwara ni warangira ngo mungwara umuntu ngo yaragiye akora publicity kubera ko hari ibicuruzwa biva mu Rwanda bikajya hariya aragenda abwira abantu ati muramenye ntimuzongere kugura ibintu muri iriya duka buriya iriya fumurya baba basereyemo ishinge kugira ngo mushike ibintu nk'ibyo wagenda wagera muri Canada ukumva ibindi bintu byaho kugira bati ubungubu ibintu ariko uko ibikomere bikomeza gutinda ni nako abantu bagenda bakoreye ibyogeza butumwa ryayo ariko risubiza abantu umuntu mbyibaza rero numva ntashobora gutuza nibaza impamvu namenye Yesu ariko abantu bakaba batakira batahuka nk'uko babitubwiye ushobora kuba warababaye ariko si impamvu yo kugira ngo ububabare bwawe bube impamvu yo y'agahinda k'abandi ibikomere byo nk'uko Izayi abivuga tubikesha umukiro mwanyemerera tugatangira iyogeza butumwa risohora ibikomere byacu bikazavamo umukiro w'ababiduteye cyangwa se w'abazabaho bakazasanga ubuzima bwiza intambwe ikomeye genzo wanjye uvuye aha Gerard aravuze ati hakenewe ivugabutumwa ivuguruye ari nayo mpamvu hateguwe ibiganiro bakristu muri hano nkurikije inyigisho nziza twabwiwe François ati hari imibabaro igihe kirekire bityo bari musenyeri ati made in Rwanda abaye Monica atari ku mudugudu ubukristo bwo kuvandimwe ntibugaragara cyane n'icyubahiro musenyeri Kambanda ikiganiro yatanze ubwiyunge butangirira kwiyunga n'Imana bamara kwiyunga n'Imana ukiyunga nawe bamara kwiyunga nawe ukiyunga n'abandi ibyo byose maze kubyumva uri umunyarwanda w'umukristo uri muri iki gihugu ubona ko hari igikwiye gukorwa gitandukanye nk'uko twakoraga François yavuze ati imibabaro ati abantu bose bafite imibabaro bakristo muri hano igihe cyose iyo mibabaro itaravugwa ngo abantu bayivuge bavuge impamvu yayo tuzakomeza turindagire igihe kirekire
igihe cyose turera abana tubabeshya tutabereka inzira nyayo tuzahora dufite abanyarwanda bafite indimi nyinshi kiliziya banyakuba iyo tuvuga kiliziya ni umuryango natwe twese turimo kuva kuri musenyeri kugeza ku mukristu w'umuryango remezo igihe cyose tutaremera kuvugisha ukuri tugaca uruhande ukuri turubakira ngo biva abantu bafite imibabaro hari padiri uvuye ahangaha imibabaro abantu bafite imibabaro inyuranye ese iyo mibabaro bafite aho bayivugira ese aho ntibagendera ku burere bahawe dufite abapadiri bafite imyaka 20 na 30 abo bapadiri barezwe baturukane hari ijambo ryiza nyiricyubahiro musenyeri simadi yavuze ati icyo ushaka uhera ku gifite niba se izo nzego zose batagifite nkumva tudafite ikibazo abenshi batagifite ufite ikibazo kuko abantu bigishijwe muri ideoloji mbi bakurira muri ideoloji mbi na n'ubu icyo kibazo tunafite ya mibabaro rero igihe cyose ya mibabaro tutarayiganira ari nayo mpamvu icyifuzo cyanjye ni uko haba ubushakashatsi bwimbitse kuko iyi ni intambwe nziza kubona tubivuga dutya tukabiganira dutya abantu bakisobanura ni intambwe nziza ishimishije dushimira ariko iyi ntambwe ikwiye kurenga iyi kugira ngo iyi ntambwe izatuvanemo gahunda y'ibikorwa y'igihe kirekire nabo mbanya kuba muri hano nubwo tuvuga bari hanze mu Bubiligi no muri Canada abo mu Rwanda babaruseho bateye intambwe kubarusha ariko abatari bake baracyameze batyo ese banya kuba muri hano konsepsiyo y'imana abantu barayizi konsepsiyo y'imana abantu barayumva konsepsiyo ya yezu barayumva none se padiri hambere nagiye muri ordination nubwo mporanye ijyamo ndeba amagambo umusenyeri atongera padiri nibuka ko yize seminari ntoya ko namunari muzi yize seminari nkuru arangije igihe ahabwa ubusaserdoti noneho nibaza ariko padiri mutwaye twicaranye ngo padiri umuntu yanyura yabona ubwo burere yarangiza agafata umuhoro yarangiza akavuga amagambo mugenzi wanjye ejo aravuze bishoboka bite yarambwiye ati yaransubiza ati ni umuntu se ikibi ntagire adakora ntabwo adakorana nabo ariko murumva uburemere dufite made in Rwanda nyakubahwa wavuze dukeneye ivugurura ry'ivugabutumwa rigendera kuri realite y'u Rwanda ariko rishingiye ku bushakashatsi tudaca hejuru bikiramariya yaravuze ikibeho araza aravuga nyir'ubutungane papa Jean Paul II araza aravuga igihe cya jenoside yakorewe abatutsi nyir'ubutungane Jean Paul II arongera aravuga n'ejo bundi nyir'ubutungane papa Francis yaravuze ubwo nta gihe tutabwiwe ariko zitukwamo nkuru banyakuba abashumba bayobora kiliziya gatolika igihe kirageze yuko dukora ubushakashatsi bwimbitse kuri ya mibabaro imaze igihe kirekire ikintu kiri gifite
imyaka irenga 70-80 ntabwo ari ikintu waza kuganira hano ntabwo birarangiye ntishoboka ntabwo umuntu ufite imyaka 50-60-70-40 uzi umukuru ukamwigishiza ahangaha ubwo ngo mwarigishije ngo arahindutse twarayobye baratuyobeje abazi kutwigisha ivanjiri abaje kutwigisha ivanjiri bivanga na ideoloji bashakaga muri Afurika no mu Rwanda kuva icyo gihe ibikomere biratangira kugeza uyu munsi ni nayo mpamvu abantu bibananira kwitandukanya abantu bagaceceka abantu bagatinya kuvuga ukuri erega nyakubahwa Padiri uvuze ati igihe cyo kwibuka hari umukristo uza akitwara atyo hari n'umupadiri uza akavuga nabi tujya tubikurikira hari igihe njye ashaka guhaguruka ntakure umupadiri buriya si icyo avuga ariko kuvuga ni reka nka padiri nzashaka umwanya tubiganire ndebe ko namufasha ariko mwumva ikibazo kirakomeye nawe si we ikibazo kirakomeye kirakomeye cyane umuntu atanga icyo afite ahubwo twakora iki kugira ngo koko konsepti y'imana ishinga imizi konsepti y'imana niko wamusenyeri wabivuze muri jenoside narabarebaga yakorewe abatutsi abantu bari bambaye amashapure ngo mana duhe twereke nta kandi kasigaye tukice nabyo ntitukwiye no kugwa kuzagwa mu mutego w'indirimbo nziza zishobora kuvugwa ahubwo reka dusesengure dutabare kiliziya y'u Rwanda dutabare kiliziya y'u Rwanda kuko Imana ikunda u Rwanda Imana ikunda u Rwanda nubwo ikunda isi yose ariko dufite umwihariko ni igihugu kirigate ku Mana niyo mpamvu ubu turiho tuvuga nuko Imana iri kumwe natwe njye nkumva rero rwose icyifuzo cyanjye kirangiriraho ni ukuvuga ngo byaba byiza dukoze iyi ntambwe itewe ni nziza kubona tuganira ahangaha ni byiza ariko dutere intambwe yo gusesengura umuryango remezo bajyamo ni bande se kubona abantu bajijutse bafite imibereho myiza bajya mu muryango remezo uzabakurahe muri Kigali uzabakurahe nimba ko rwose nabuzangara abakecuru ari abantu bake babaho urubyiruko uzabona mu muryango remezo uzakura hehe kandi umuryango remezo niyo basi nkumva rwose uko turi aha twese dushishikarijwe n'ikintu kimwe rwose n'inyigisho mwaduhaye ni nziza ariko zikenewe guherekezwa n'izindi n'ubushakashatsi buzavamo izindi ngamba zizavamo gahunda y'ibikorwa izatabara uyu muryango wacu wo mu Rwanda umuryango wa Kiliziya wo mu Rwanda murakoze cyane.